TV. Yes, hello once again. Ninje pungi bisanzwe ikigano cyo ni bookstore. Ni on TV so I'm back tujye komeza kubana by'umwe ariko murabizi ko muri bookstore tugenda tugaruka ku bintu bigiye bitandukanye wakibaza ngo uyu munsi turasomana iki gitabo turagaruka kuki. Mfite igitabo kitwa Never Split the Difference cyanditswe n'umugabo witwa Chris Voss. Iki gitabo iyo ugisomyemo usanga kibanda ku bijyanye na negotiation cyangwa se negotiation, sinzi niba mubasha kubyumva mu rurimi rw'Ikinyarwanda twabigereranya n'imishyikirano cyangwa se guciririkanya hagati y'abantu babiri, ariko nimvuga guciririkanya murumva mu bijyanye n'ibiciro byo kugura, ariko mu buzima busanzwe ubundi ni imishyikirano hagati y'ibice bibiri, haba umuntu umwe ku wundi cyangwa se ibihande bibiri. Wakibaza kuki nahisemo kubasomera iki gitabo, kuki nahisemo kuba nagaruka kuri negotiation, kuko kuri cover y'iki gitabo usomaho amagambo akomeye avuga ngo negotiating as if your life depended on it, bivuze igira imishyikirano ikomeye cyangwa se negosia nyine utekereza ko bigende bishingiye ku buzima bwawe bigiye kunegosiyamo, nibwo uhereza ikintu agaciro. Ngira ngo mumaze kubimenya neza murambabwira ko ubuzima nibwo nicyo kintu cya mbere cy'agaciro dufite, nicyo gishoro cyonyine dufite, niwo mutungo ufite, bivuze ikintu cyose ugikora utekereza ko ugikorera ubuzima bwawe nibwo ugikora neza kandi ukagikorana imbaraga n'ubushake n'umutima wawe n'ubwenge bwawe bwose. That's why umwanditsi yavuze ngo negotia cyangwa se negotia ibyo ugiye gukora ubiha agaciro binegosiyemo neza nk'aho nyine bishingiye ku buzima bwawe, yari azi neza agaciro ku buzima. So, impamvu ngarutse kuri negotiation ni iki, wenda nshobora kuba nkubwiye ko ari iki gitabo ngiye kujya mbasomera ukibaza kuki asa nk'ibintu bya negotiation, kandi wenda mujya mubyumva muri politike cyane hagati y'abayobozi n'abayoborwa, abantu bagiranye ibibazo nibo kenshi bagirana imishyikirano kugira ngo babashe kuba babikemura. Ariko ngira ngo murabizi neza ko no muri sosiyete nyarwanda hari ikintu cyabagaho usibye ko bitakikunda kubaho, hari ikintu twitaga gacaca. Gacaca yaberaga hiki ni ukugira ngo ihuze abantu batumvikana ku kintu runaka, bishatse kuvuga ikibira twabigereranya na negotiation yo muri kino gihe, kugira ngo ubashe kumvikana n'umuntu mugirana imishyikirano. Siko bimeze, ni ukuvuga ngo abatumva ibintu nawe utabyumva ukundi, bigasaba ko mugirana imishyikirano kugira ngo den muhuze ya myumvire yanyu kandi ibyari cyo ushaka. Impamvu ukeneye kugira ubumenyi ku bijyanye na negotiation na negotiation ni iyihe? Imishyikirano hagati y'abantu ni ibintu bihoraho, kuko muri sosiyete yacu ya buri munsi aho tubana n'abantu tubana n'abandi, kandi ngira ngo murabizi ko mu Kinyarwanda baca umugani ngo ahari abantu ntihabura uruntu, ahari abantu habura uruntu, bivuze iki? Iteka ryose abantu bagomba guhora bakimbirana, bahura n'ibintu bibahuza imitwe, bakomanya imitwe, kuko ntazi bana zidakomanya amahembe. Ariko se ibyo bintu bikemurwa ni iki? Negotiation nicyo kintu cya mbere, imishyikirano hagati y'abo bantu iri mu bintu rwose bituma ibintu bigenda neza. Niyo mpamvu mba nshaka ngo umuntu ukurikirana bookstore aba afite ibintu byose, aba afite ubumenyi kuri buri kimwe. Ubura aho ngaho ariko ushobora kugirana imishyikirano n'umuntu uri hejuru yawe mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ubura aho ngaho uriko ushobora kuvuga ati nge na key defender, kuko iyo udashobora kuba key defender you can't negotiate with someone. Kugira ngo ube negotiator mwiza nuko uba ufite ubumenyi bujyanye n'ibyo nakuye muri kino gitabo. Ese ubundi nihe dukenera negotiation? Nihe ukenera kuba negotiator? Ni ryari ukwiye kuba umuntu uzi kunegosia n'abandi? Kugira ngo mwumvishe buryo ki umuntu uwo ari we wese akeneye buno bumenyi, utagira ngo wenda ngo ni umuyobozi, kuko turabizi ko abayobozi ibihugu bimwe na bimwe bigenda bigira intambara, tujya tubyumva mu makuru. Hari ibihugu bihora mu ntambara, ibihugu bihora mu bibazo, ibihugu bikarwana n'ibindi, abayobozi ntibumvikane n'abandi, ukumva ngo habaye inama y'imishyikirano, ukumva ngo
igihugu runaka n'ikindi bigiye gushyira bigomba kugirana umushyikirano ku bw'ibibazo bafitanye. Tekereza none se nimba igihugu intara umugabane ushobora kugira imishyikirano, ugatekereza neza ukavuga uti reka dushake umuntu uzi ubwenge ufite ubumenyi ku bijyanye n'imishyikirano bakamwita negotiator. Kuko nk'uyu mwanditsi Chris Voss iyo usomye amateka ye usanga ngo yari intelligent negotiator, yabashaga kunegosiya kugeza ubwo ngira ngo mujya mubyumva hari ikigo cy'ubutasi cyitwa FBI yaremera yaragendaga akagihagararira akanegosiya akavugira imfungwa akavugira abantu bashimuswe kubera yari afite ubumenyi n'ubwenge. Tekereza aho umuntu agera kuri urwo rwego igihugu umugabane runaka ukavuga ati uri good negotiator, uzajya unegosiya n'abantu tugirana imishyirano myiza kugira ngo umubano urusheho gukomera. So, ntago ari mu buyobozi gusa, mu buzima busanzwe ngira ngo mujya mubibona. Ese ubundi mutekereza ariye mpamvu abantu badashobora gutera imbere? Umuntu ajya gusaba akazi agatahiraho kandi mu by'ukuri yarize akajya muri interview agatsindwa kubera ko ntago ashobora kwidefanda, ntago azi icyitwa negotiation icyo ari cyo. Kuko negotiation igenda ifata ku bintu byinshi, kuba uzi kwivugira, kuba uzi kwidefanda, kuba uzi gusubiza kandi wumva neza. Ugasanga umuntu rero urubyiruko, ugasanga umuntu n'urubyiruko pe, ariko ntashobora kujya gusaba serivisi ku murenge, ntashobora kujya gusaba serivisi n'umundi muntu umurusha ibintu bitandukanye, either amurusha amafaranga, ushobora kuba ukeneye kwaka ubufasha mu gihe cyose utashobora kugenda ngo ukomve ku muntu umwumvishe ko you deserve that money, you deserve that support, utekereza ko yagufasha gute? Ariko ngiye mba ndi hano mbatekereza ibintu byiza, nkavuga ati ko biri kose bariya abantu bakwiye kumenya nabo ubumenyi bujyanye no kunegosiya. Nibyo nabwiraga umwana muri kino gihe abanyeshuri barangije secondaire, reka mbaho urugero rworoshye. Abanyeshuri barangije secondaire ngira ngo murabizi neza ko bimwe mu byo guverinoma y'u Rwanda yashyizeho hariho icyo twita urugerero. Umwana urangije secondaire of course ajya mu rugerero kugira ngo akomeze gutozwa indangagaciro na kirazira by'umuco nyarwanda. Aho kugasanga umwana ntashobora kwijyana ku kagari kandi arangije secondaire amashuri atandatu yisumbuye, ntabwo ntekereza ko ukiri umwana, ntekereza ko umuntu aba atangiye kugira imitekerereze. Niyo mpamvu bavuga ngo abafite imanite. Ariko ugasanga ntashobora kujya ku kagari ngo avugishe sedo, avugishe gitifu, amubwira ati urugerero bimeze bite, abe yatanga igitekerezo avuga ati ariko se ubundi bizagenda bite, abe yajya ku kagari avuga ati njye ndangije kwiga secondaire ahubwo mfite umushinga, hari ikintu ntekereza gukora, nk'akagari mwamfasha iki? Ibyo byose biterwa n'iki? Kuba urubyiruko nyarwanda abana bakiri batoya not even Rwanda gusa, muri Afurika n'ahantu hose utuye ugira ngo murayibona, kuki abana batoya bakomeza kugenda bapfa? Kuki n'abantu bakuru bakuze mu myaka bafite experience of life badashobora kuba yajya hari imbere ngo anegosiye n'umuntu, adashobora kuba yakidefanda? No kubera iki? Nta bumenyi. Nibyo mpamvu mbabwira ngo mujye mukunda gusoma, ariko ndi hano kugira ngo turebere hamwe ikintu kizatuma noneho wowe ubasha kujya hariya kandi ukidefanda neza. Icya mbere nk'uko nababwiraga, iyo ugiye gusaba serivisi bisaba kuba uzi negotiation icyo ari cyo, kuba uzi kuba wajya ari kwidefanda, ukanegosiya n'umuntu akakumva kandi ukamenya ko uri buvuge, ukamenya amagambo uri bukoreshe kugira ngo ubashe guhabwa icyo ukeneye. Kuko iyo ugiye gusaba serivisi uba ufite kugenda nyine nk'umuntu ugiye gusaba, ngira ngo murabizi iyo usaba ntabwo utegeka, ahubwo urategereza. Ese koko muri uko gutegereza kwawe uba uzi neza ko wasabye neza? Kuko uyu mugabo hari ijambo yagarutseho rivuga ngo muri iyi si icyo usabye nicyo uhabwa. Niyo mpamvu ukwiye gutekereza neza mbere yo gusaba, mbere yo kugira ikintu uvuga ngo ngiye gusaba iki ngiki runaka. Tekereza ko nusaba nabi uzahabwa ikintu kibi. Even no muri Bible biranditswe, musabe muzahabwa, icyo usabye nicyo uhabwa. So, usaba nabi bimeze bite? Iyo ugiye gusaba serivisi ukaba utazi kuyisaba ntabwo uyihabwa.
ugasanga umuntu agiye gusaba serivisi akagenda yifashe imifuka afite ingofero yambaye ingofero mu mutwe yambaye bluetooth ekuteri akagera imbere rwose y'umuyobozi akagiye kunegosiya nawe kuko iyo uri mu negotiation uba ufite ikintu ukeneye kandi wumva ko ugomba kukibona so nicyo kintu cya mbere ugomba kwitaho ukamenya ngo mfite ubumenyi koko nshobora kujya gusaba serivisi ahantu runaka nkayibona ugasanga umuntu ntashobora kujya kwisabira serivisi ku kigo cy'amashuri guta umwana w'umunyeshuri ugeze muri segonderi umubyeyi waba akimuherekeza akamujyana akajya kumusabira ishuri ntago aba yizeye ko umwana wari bugenda agakomveka koko umudirekiteri umuyobozi w'iryo shuri ngo amuhe ishuri akavuga ati kamuherekeze of course that's my child ntago namutererana ako se turi kubaka sosiyete imeze gute niba udashobora kugenda ngo wonegosiye n'umuyobozi ku myaka yawe ku kigero cyawe n'abantu bakurureka usanga n'umuntu mukuru ariko hari ikindi kintu ukwiye kumenya mu negotiation igihe cyose uri muri business ugomba kuba uzi iki kintu neza kandi ugifiteho ubumenyi cause igihe cyose uzaba ugiye kunegosiya n'abantu muri kumwe muri business bizagusaba kuba ufite ubumenyi n'ubuhanga kuri iki kintu cya negotiation ndi kubabwira niyo mpamvu iki gitabo nakibahitiyemo usanga muri business zirahomba umuntu akazamuka ukwezi kumwe abiri akaba amanutse hasi cause ntago ashobora kumenya ngo ndashyikirana n'abantu nkorana nabo nubwo waba uri boss reka ugomba kumenya ko bariya abantu ukoresha kuba uri boss ni kimwe ariko no kugira ngo business yawe ikomeze ikore ni ikindi kugira ngo ikomeze ikore kandi ikomeye ni iki ni uko ushobora kuba uzi neza uburyo washyikirana n'abantu ukoresha ukamenya ngo nzabagenereye umushahara ukaba uzi kuganira nabo kubakomve kukabumvisha ko business ni business ni akazi bagomba kugakora kandi bakumva ko bazahembwa ari uko bakoze akugasanga umuntu ni umukoresha ntashobora no kunegosiya afite amafaranga nibyo njya mbabwira ngo kugira amafaranga ni kimwe kumenya uko uyakoresha ni ikindi ubwo bwenge bwo kubasha gukoresha ibyo ufite ni ibintu rero utavuga ngo si ubwo ntaba ndi umukire simenya gukoresha ibintu no ushobora kuba nkurikiye ufite abantu ukoresha ariko mu by'ukuri nta mishyikirano ugirana n'abantu ukoresha kandi ugomba kumenya ko business yawe icyo ukora icyo ari cyo cyose gishingiye kuri abo bantu kuko baba bameze nka esikariye ugenda uzamukiraho ngira ngo abo esikariye ya mbere kuko haba hariho ubuze ko yaba kabiri hakaba ya kabiri uko ari ya gatatu ariko kandi abaho esikariye ya gatatu kuko haba habanje iya kabiri n'iya mbere then hakabanza hasi kuri furade bivuze iki uri bosi kubera ko hasi yaba hari abakozi ariko nawe uri umukozi kubera ko hejuru hari bosi niyo mpamvu umukeneye kuba muzi kunegosiya ugasanga ntushobora rwose gushyikirana n'abakozi bawe you always at job akazi urabona karagenda amezi angahe imyaka ibiri ukabona ni ibintu bitaramba business ntiva hamwe mbese ari ibintu utamenya ngo ni ibiki nawe kandi nk'umukozi ugasanga ni umukozi ariko atabasha kwivugira ngo agende akomveke bosi ko akeneye kuzamurwa mu ntera erega umuntu ashobora kwivugira ushobora kugirana umushyikirano na bosi ukavuga uti ngewe bosi ariko rwose iyo mbirebye iyo mbona nazamurwa nyamara nzamuwe nkagera muri rwa rwego nshobora gukora ibintu neza ariko ugasanga umuntu ni umukozi hari umuntu umwe nigeze kumva avuga ngo ugasanga umuntu umukozi wo mu rugo murabazi bano badufasha imirimo yo mu rugo ni abafasha bacu niko mbibona kandi ni nako biri ugasanga ngo uramukoresheje umwaka wa mbere imyaka ibiri imyaka icumi ngo ngiye ngo nzi gufata neza abakozi kuri wowe ntabwo uba uzi gushyikirana neza nawe ntabwo ntekereza kumuba umubanye neza kuko imyaka icumi akora amafaranga ibihumbi cumi na bitanu ibihumbi makumyabiri ntabwo wavuga ngo ubanye nawe neza kandi ayo mafaranga wagombye kuyakusanya ukayamurasa ukamubwira ati go and build your life the same kuri wa mukozi ntashobora kuvuga ati ashyikirane na bosi w'umuhemba mbwira ati ariko bosi mwanywiye kukuba ngira ntya nkagenza nkabafasha noneho gucuruza tugashaka natwe umukozi ujya birirwana ibyo byose ni ubumenyi bwo kuba utazi gushyikirana n'abandi ndagira ngo nkomeze mbumvishe ko negotiation iki gitabo tuzakomeza tugisoma ni kinini kandi ni cyiza tuzigiramo ibintu byinshi ariko nshaka kugaruka kukumvisha ko iki gitabo nubwo tuzagisomana uzajye wumva ko ari wowe kireba ntukajye uhita wumva ko ari undi muntu kireba kandi wumve ko igihe cyose ugiye kugirana n'umuntu imishyikirano
birebana n'ubuzima bwawe uvuga uti ibi bintu nimbikora nabi ubuzima bwanjye ntabwo buzaba bwiza. Hari ikindi kintu cyonyine ndi bubabwire impamvu ugomba kuba uzi kunegosiya ngira ngo mujya mubona abantu bacuruza abakomisiyoneri barangira abandi ibibanza amazu amamodoka kubera icyo umuntu ashobora kwifata agashyiraho komisiyoneri ubundi muzi akamaro ka komisiyoneri akamuhemba kandi agiye gucuruza property agiye kugurisha umutungo we ariko akarenzaho agahemba umuntu ngo muzaniye umukiriya si ubundi mu by'ukuri tekereza wakagombye kuba uzi kunegosiya ukavuga ati ngiye ko negotiation iyo tugeze muri business aba ari uguciririkanya tekereza utazi guciririkanya bigenda bite uracuruza ugahomba ukanahombana pe ntabwo nakubeshya ugasanga umuntu ashobora kujya ngo yigurishirize imodoka ye ntashobora kugera ngo yigurire imodoka ye ntahagazi imishyikirano ntahagazi guciririkanya muri we ntago afiteho ubumenyi ariko ndagira ngo wowe unkurikirana iki gitabo tujye tugisomana wumva ko ni wowe mba ndikubwira ukeneye kubaho uzi kunegosiya mu buzima bwacu bwa buri munsi duhora tunegosiya dukeneye kubaho tuzi gushyikirana tuzi kudefanda no kukomveka abantu dukeneyeho ikintu kuko kugira ngo ubone ikintu bisaba kugera kuri wa wundi ufite icyo udafite kugira ngo nyine ukimukure kugira ngo nyine akiguhe atari ukuvuga ngo ni ubusambo ariko guys ndagira ngo mbibutse ko negotiation ni ikintu gikomeye rero kino gitabo ngiye nagikunze ndavuga ati kangisangiza abantu banjye ko niyo mpamvu mba ndi hano nyimira tuzasubire noneho mbere kuko negotiation ari cyo kintu kene mu buzima nkwerekana hose uzajya ndiyikoresha nkwereka ukuntu wayo ikoresheje neza bigenda neza nkwereka amabwiriza wowe ugiye kunegosiya kugira ngo ube good negotiator mwiza kugira ngo ube umuntu ukomeye so iyi ni on TTV ikiganiro cyo ni bookstore reka tuzasubira ubutaha ndabakunda make sure you subscribe like share and comment cause it's our motivation ciao Pilastor, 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 Pilastor. On TTV.